Nta kibazo ngize rwose, ariko umva. Ujye gerayo, gerayo, umusore nkawe niwe nari narabuze. Tega mu mabere hagati aho ubasha kumva. Umva, banza ukurugutura amatwi nkubwire. Nzajya kukubona ku mugabo wanjye, nzahita nkurangiza. Wiri. Umva sha, ihangane, ihangane, ndabizi ko nagutindiye. Yihangane ibiki? Imva nkubwire muto, naguhaye pase, ariko ubundi reka mbanze nkwibutse gato. Uzi ko indamibagirwa vuba? Uribuka nta makeup ufite? Uribuka ukuntu nta mavuta wari ufite, nkavuga ngo chéri wanjye ubwo afite amafaranga, reka mbe muguhaye abanza kugurire makeup? Ariko wagiye uraseka. Umva, ndakwiyamye. Umva, gishika nkubwire, ngomba guseka, sibyo? Kandi itari ryo kumva iyo pasi yawe, njye nta nagusabye. Sinzi impamvu indaya nkawe itamenya ubwenge. Ubwo se impamvu atanazi iwawe, wasanga hari icyo yakuburanye yaje gushakira iwanjye. Ariko indaya mwibagirwa vuba. Niyo mpamvu rero. Ukuntu wari umajije gusa, ukuntu wari umajije gusa. Umva rero nkubwire, nje kukwiyama, sibyo? Kuko nimbabonana bwa gatatu, Umva, ntujya nzahita nkurangiza. Umva, usibye no kugukora mu mashati, nafata n'urwembe. Nkaguha ukuntu usigaye usa, niyo mpamvu. Nafata n'urwembe nkaguharura. Indaya Ariko usiko wibagiye muko, hey. Njyewe ndi Hello. mu ndaya zitagira imikino. Wakora iki? Uri kunyumva Nyine neza? Wakora iki aka kanya? Wakora iki? Wakora iki? Ntandebarara uza wikarakasi. Umva nkubwire muto, ushobora kuba uzi ko njye ndimo ndakina nawe. Umva, banza ukurugutura amatwi nkubwire, nzajya kukubona ku mugabo wanjye, nzahita nkurangiza, nanakwicura bizi. Wandekuye. Nta mikino ngira. Wandekuye. Umva. Mureke kurwana, mureke kurwana, muhagarare. Chéri, ntabwo twari turi kurwana. Ese ko mumeze nk'aho muri kurwana, murimo murapfa? Ntabwo twari turi kurwana, chéri. Wose urimo urareba iki? Habaye iki? Urimo uramubaza iki? Uno ni umugabo wanjye we, nibyo twari turi gupfa. Ndakwiyamye. Ase mba hagati yanjye n'uyu mukobwa ukunda ndibona. Uretse baze mbabaze ikintu kimwe. Akunda, ndakunda njyewe. Uretse baze nkubaze, murimo Ngo murapfa? Chéri. Mbwira, weho nuko usanzwe murwana, murimo murapfa? Chéri, nyine ni uko nyine nari nabonye. Nababonye iki? Nyine uno mukobwa, ibintu twari turi gupfa, nayo ndi kumubuza kuzongera kukumenyera uko abonye, nta kindi. Wowe se mwapfa gukira? Mbwira. Reba ukuntu angize. Oya, murebe ukuntu angize. Namase nanakwica we, nanakwica. Uretse kurwana ndambwira nawe. Nanakwica. Sinabwo mwabyo ubu byageze gute we, ko nzi ko hano ari iwawe? Rega karaje, ngiye kubona Nagusanze mbona aho. akamfashe mu mashati, nifitiye gahunda yo kwigendera ngo mugabo wundi wowe. None se we hano ntihakodesha? We aho ukodesha ntihari, wageze hano ubu? Chéri, rega nari ndi kumubuza, nari ndi Reba umwe kumubuza. ubukode, umwe aba mu Nyakabanda, undi aba Kicukiro. Ubu bageze Kicukiro gute? Mwe murapfa iki? Muraziranye se ahubwo? Nyine turaziranye, urabona nyine bako chéri, nta kibazo nyine. Ntabwo ari chéri wawe, ahubwo nongera no kunkoraho. Uri chéri wande se? Nta n'umwe muri mwese. Niba umwana wundi, ndigendera, ndi umugenzi. Ariko muto, umva nkubwire. Naza Akaka. nkafataho nkigendera, none nkafataho nkigera cyanjye mbishyura se? None se Ntafite ubundi amafaranga wagahungu wanyakira we? se? Ntafite amafaranga wanyakira? Ngade ntabwo ufite. Reba ukuntu mutoni, nta kibazo rega, biba ari no muri blague. Ariko aka kabwa se ubundi ninde se ahubwo we wakwiteza? Ubwo se uri ikimba ndimba twararyamanye uri? Umva, reka Iyo nkubwire. utari imbwa uba uri imbwakazi. Twebwe tuba turi gushaka amafaranga, kandi umuntu nkawe Hano ujya ugenda gakeya. Ahubwo None se nyaba? Ahubwo genda tutanakwicira Sha, hano. ndikora Genda. muri Ugiye, bugiye. Mugende, Bugiye. mujyane. Bugiye. Shit! Ubuntu nkamwe, reka reka, ntabwo twe dukorana nk'imbwa nkamwe. Reka reka, twe tuba dufite abagabo bihagazeho we, bafite amafaranga. Ariko nta kibazo, sinsebye mutoni, namuhaye kariya nako. Umva, Imana ishimwe sinsebeye imbere ya mutoni. Uzi ko yari kunsuzugura? Ariko nzi ubwenge, nta kibazo.